Mbega inkuru ibabaje, mbega inkuru iteye agahinda. Wumvishe inkuru nyinshi, ariko iyo nuyumva irabirisha izindi nkuru zose wumvishe kuva wabaho. Yo, uyu muntu arababaje mu by'ukuri. Ushobora kuba utagira impuhwe cyangwa nta rukundo ugira, ariko baramutse bakubwiye yuko uramara iminsi ibiri ukava ku isi, wakora iki? Wabigenza ute? Mbere yuko nkubwira inkuru y'uyu muntu y'uyu musore wacu, kanda kuri icyo kimenyetso cyo guteranya, ukande like, ukande na comment, uwike kwandika fallback kugira ngo n'abandi bagufollowinge. Ujye kuri YouTube yanjye wandike biri hanze kabiri, ubundi ukore subscribe. Wibuke gukanda kuri iyo nzogera kugira ngo buri kiganiro cyose kigiye gisohoka cyangwa buri video uzajye uyibonera ku gihe, ndetse wibuke no gusharing ino video kugira ngo buri wese umugereho. Cyangwa se ujye kuri profile yanjye ureba aho handitse ngo YouTube, ubundi kandi urebe ino video irambuye yose sesuye. Mbega inkuru ibabaje. Mu buzima busanzwe tubaho, tukarya, tukanywa, tugaserebora, tugahembwa, tugakora akazi buri munsi buri munsi, tukagira ababyeyi, tukagira abavandimwe, inshuti, ababosi bacu badukoresha, ikintu cyose dukoze kikagenda. Waba ucuruza, udacuruza, waba uhinga, udahinga, ubuzima ubufite ubu bufite ku gihe. Bavuga ngo ubuzima iyo ubufite ubutwara neza, kandi ukabutwara neza mu gihe cya nyacyo. Ikibazo kiragira ati, uramutse ugiye kwivuza bisanzwe nka malaria cyangwa se gripe, cyangwa se wumva umutwe uri kukurya ukajya kwivuza, wagera kwa muganga, muganga akakubwira ati fata igitanda, kandi wari uzi ko ugiye kwivuza indwara isanzwe. Warangiza muganga akaza akakubwira ati wa musore we cyangwa se wa mugabo we cyangwa wa mukobwa wa mugore we, ufite indwara itoroshye kandi si yo kwihanganirwa, iyi ndwara nikira. Ikindi cya kabiri, iyi ndwara yawe izahita ikwica cyangwa se ikuvane ku isi. Weho ukavuga ati okay, niba bize yatwaye imyaka 10 cyangwa 5 ntacyo, muganga akakubwira ati ntabwo iyi ndwara urwaye izarinza iyo by'umubiri utarava ku isi. Wakora iki? Wabyitwara mute? Ni inkuru. Mu buzima busanzwe iyo bakwibye amafaranga uriyakira, cyangwa se ugasanga wagiye ku kazi wagaruka mu rugo ugasanga ibintu byose babyibye bakwimuye uriyakira, cyangwa se wata telefone ukiyakira, n'ibindi byose bikubaho wakwiyakira. None ku buzima niko biri, iyi ni inkuru. Mu buzima busanzwe indwara zose turwara zikunda kwihanganirwa, ariko bigeze kuri kanseri n'ibindi bindi. None iyo haje indi ndwara iruta kanseri wabyitwara mute? Nongera kukwibutsa making ashuba yuko wakoze subscribe, ubu wakanze no kunzogera kugira ngo n'izindi video zose zageze zitambuka ngaha ujye uzibonera ku gihe. Umusore yarabayeho mu buzima busanzwe akora akazi, arira ku gihe, yiga, akora imirimo yose ibaho mu buzima dusanzwe dukora. Mu buzima busanzwe ajya kwivuza nk'uko abandi bajya kwivuza, kandi yagiye kwivuza yumva ari akantu gato gato, avuga ati mbugira ngo akazi kanjye kadapfa reka njye kwivuza. Akigera kwa muganga yumva indwara itangiye kwiyongera. We mu buzima busanzwe yumvaga ko bari bwamuvure agahita ataha, gusa siko byagenze, indwara iba indwara. Mu kumucisha mu cyuma basanga arwaye indwara ikabije kandi itari yo kwihanganirwa, birangira bamuhaye inkuru mbi yuko atazakira ubundi buzima yari asigaje ku isi. Aravuga ati ntacyo iyo ndwara nzabana nayo. Byarangiye bamubwiye ati n'ikindi utaruzi, mu buzima busanzwe wari ufite ubwo wariye n'ubwo, iyi ndwara urwaye ntabwo uzayibaho igihe kirekire kuko uzahita uva muri uyu mubiri mu by'umweru bingahe? Bibiri. Tugaruka inyuma gatoya, ese mu buzima busanzwe mu byo ukora bya buri munsi wibuka kwiyitaho? Ese wibuka kwitekerezaho? Iyi ni inkuru. Umva aka kantu, niba uri umunyarwanda cyangwa uri umuntu ufite umubiri, ufite ubwonko, uri umuntu wumva, tera agatebe wumva aka kantu. Niba uzi ko ukiriho ukaba ufite umubiri, buri kimwe cyose wemerewe kugikora. Ikintu cyose cyakubuza ibyishimo uzakireke, ikintu cyose cyakubuza guseka uzakireke.
niyo byaba ari bibi ariko uri bwishimishe cyangwa umubiri wawe uri bwishime cyangwa ubwonko bwawe buri bukanguke ukajya ku murongo nk'abandi ukagira ibyishimo muri wowe uzagikore cyaba ari cyiza cyaba ari kibi uzagikore bavuga ngo ibyishimo birahinda kandi ibyishimo ntibigugwa ntiwajya mu isoko ngo ugure ibyishimo ntiwajya kuri interinete ngo ugure ibyishimo ariko akababaro wakagura nawe wibaze ikintu utagura ku isoko ugure kuri interinete utumize Dubai cyangwa hariho hose reka nkwisabira nshuti yanjye niba uri kumva ino video ukabura kuyumva umva aka kantu mu buzima busanzwe niba wumva ukeneye ibyishimo kugira ubibone wakora iki icya mbere ugomba kuba wumva wiyakiriye mu buzima urimo cya kabiri ugomba kumva utekanye ukubayeho icya gatatu nta kugira ishari kuba utuje warya bibi wajya byiza ariko kumvuranyuzwe kunyurwa na duke kwishimira abantu kumva muri wowe uri byose igihe cyose uzajya wumva wigaya ntabwo uzigera ubaho neza waba uri umukene waba uri umukire umva aka kantu burya mu buzima busanzwe abakire natwe turabafasha hari igihe bibwira yuko bo badufasha burya waba uri umukene waba uri umukire turafashanya kubera ko iyo umukire akeneye umukene urumva akaba mukeneye umukene aramufasha ushobora kuba ushaka kubaka inzu ugakenera abayede kandi ubu bayede ubu barusha ubushobozi bivuge ngo umukire abakeneye umukene ushobora kuba uri umukene na mu buzima bwawe ariko ukajya gushaka akazi ku mukire ukamukorera ibyo mukorera akagufasha cyangwa se akaguha amafaranga bivuge ngo twembi turakenerana kirazira kumva ko warangiye witakarije agaciro utakiriho nk'umuntu byose byarangiye ntukihebe burya bavuga ngo igihe cyawe kitaragera yutarava ku isi uyu mwuka duhumeka yutaratuvamo ufite amahirwe yo kuba wabaho kandi ugatera imbere ugakira ntuvuge ngo byaranze ngo inzira yanjye yose irafunze byose birashoboka rambura amaboko ukore vugurura hindura inshuti abavandimwe abatakubera beza ushaka bakubera beza bavuga ngo ngo muvukana sikamara burya buri muntu wese yagufasha wese mwahuza bivuge ko nukajya utoranya inshuti niyi inshuti zose ni inshuti ahubwo icyo ukora ni ukuzitandukanya ukamenya ngo iyi nshuti nitujya duhura tuzajya duhurira muri ibi nijya mpura nawe tuzajya dukora ibi icyo nakugiraho inama ntukihebe mu buzima bwose uzajya ubusigaranya kuri iyi si jya uburya neza utware neza buri munsi urya wiha intego uko ubyutse intego kujye kuryama intego nubikora gutyo ubuzima bwawe buzaba bwiza kandi ntukihebe kwiheba bituma usubira inyuma nibyo wagakwiye gutekereza ntibigende neza inama nakugira nshuti yanjye niba uri kumva iyi video niba uyireba niba uyiteze amatwi yisharinge wihe na bagenzi bawe bumve inama kuko zino nama ziba zikenewe hari igihe uba wicaye mu rugo utazi ibyo uri bukore buri munsi utazi aho wakura amakuru amakuru ya mbere ujye ukurikirana ino cano yanjye izagicaho n'ibindi byinshi cyane inkuru zibabaje izishimishije izisekeje buri kimwe cyose uzajya ugisanga kuri biri hanze kabiri hari umusaza wari ufite amafaranga menshi anayararaho yarayapakiye mu mifuka ayakoramo matora akajya yarara hejuru rimwe azana umukozi ngo amukorere mu gihe umukozi ari gukora amasuku avuga ati reka ndebe ibintu biri muri imifuka asange nta mafaranga aravuga ati aya mafaranga ntabwo nashobora kuyiba ndetse nta nubwo nabona uko nyajya harangije kubera ko bosi we yari yaragiye hanze atakiri aho ngaho nyine ataba mu rugo umuhungu yigira inama aravuga ati sinayibira rimwe bosi yamfata reka nzajye nkuramo make make ngure ibyo nkeneye gusa umukire ava muri urugo rugo yarabizi neza yuko uwo mukozi we azayabona umusore agenda akuramo make make ayarya bosi agarutse aravuga ngo ese wakoze amasuku kuri matora zanjye umusore ati oya gusa bosi arebye ku mifuka abona
haragabanyutse uko yabisize siko yabisanze. Arangije aramubwira ati none se ibintu byari biri mu mifuka warabibonye? Umusore ati narabibonye. None se wakoze iki? Ati nta kintu nakoze bose. Ati se wafata ibintu bitari ibyawe? Okay. Ati turebye twasanga utarakozemo. Bose aramubwira ati nindamuka nsanga nta n'igiceri na kimwe wakuyemo, nta note n'imwe wakuyemo, urya mufuka wose urawijyane. Umuhungu ashya ubwoba. Nyuma yaho bose yaramukinishaga ariko yarabize kuyakozemo. Aravuga ati wa mwana uzi kwiba ariko ntago wiba gikene kubera ko wanze kuyakuraho yose.